ku izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu. Amen. Amahoro bana b'Imana, murakaza neza kuri buri munsi duhurira n'umubyeyi Bikira Mariya kuko tuvuganira buri munsi. Umurongo wacu wa YouTube witwa buri munsi. Bikira Mariya n'umubyeyi utuvuganira buri munsi. Muze dusange umubyeyi Bikira Mariya, tumusure buri munsi, tumusange buri munsi, adusanganize urukundo rwa Yesu Kristo. Bityo tugeze hose amahoro harangwe, dushyira abantu urukundo, twifatikanyije na Bikira Mariya, duhimbaza none kuwa mbere tariki 31 Gicurasi 2021, tuzirikana uburyo yagiye gusura Elizabeth Mutagatifu amushyiriye Yesu Kristo. Isomo rya mbere ryo mu Yohana Mutagatifu yandikiye Abanyaroma, umutwe wa 12 umurongo wa 14 kugeza ku 17. Bavandimwe, urukundo rwanyu ruzira uburyarya. Ikibi kibashishe mu gihunge, naho icyiza mukihambireho. Mukundane urukundo rwa kivandimwe, mushyira imbere icyahesha buri wese icyubahiro. Muragira umwete ntimukabe abanebwe, nimushishikare mube bagaragu ba Nyagasani. Mwishimire amizero mufite, mwiyumanganye mu magorwa, ntimugahweme gusenga. Musange n'abatagatifujwe bakennye, muharanire gufata neza abashyitsi. Musabire umugisha abatoteza, mubasabire umugisha aho kubavuma. Mwishimane n'abishimye, murirane n'abarira. Muhuze imitima, ntimukararikire ibibasumbye, ahubwo mwimenyereze ibiciye bugufi. Iryo ni ijambo ry'Imana. Mu kuzirikanira isomo rya mbere, turifashisha igisingizo cy'indirimbo dusanga mu gitabo cy'umuhanuzi Izayi, umutwe wa 12 umurongo wa 2 umurongo wa 4 kugeza ku wa 6. Utuye iwawe rwagati ni igihangange, niwe Mana yawe n'umukiza wawe. Dore Imana umukiza wanjye, ndamwiringira kandi singira ubwoba, kuko imbaraga zanjye n'indirimbo yanjye ari Uhoraho wambereye agakiza. Nimushimire Uhoraho, murate izina rye, nimwamamaze ibikorwa bye mu mahanga. Nimuririmbire Uhoraho, kuko yakoze ibintu by'agatangaza, nimubyamamaze munsi hose. Rangura ijwi uvuze impundu wowe utuye Siyoni, kuko nyiri ubutagatifu wa Isiraheli utuye iwawe rwagati ari igihangange. Utuye iwawe rwagati ni igihangange, niwe Mana yawe n'umukiza wawe. Nyagasani Yesu nabane namwe. Amagambo mu Ivanjili ntagatifu Yesu Kristo uko yanditswe na Luka, umutwe wa mbere murongo 39 kugeza kwa 56. Muri iyo minsi Mariya yarahagurutse agenda yihuta, ajya mu misozi miremire mu mujyi wa Yuda, agera kwa Zakariya aramutsa Elizabeti. Nuko Elizabeti yumvise indamutso ya Mariya, umwana atwite yisimbiza mu nda, maze Elizabeti yuzura Roho Mutagatifu. Arangura ijwi ati, wahebuje abagore bose umugisha, n'umwana utwite arasingizwa. Mbikesha iki kugira ngo nyina w'umutegetsi wanjye agenderere? Dore mbaye nkumva indamutso yawe, umwana yisimbizanye ibyishimo mu nda yanjye. Urahirwa wowe wemeye ko ibyo watumweho na Nyagasani bizaba. Nuko Mariya nawe aravuga ati, umutima wanjye urasingiza Nyagasani, kandi himbajwe n'Imana umukiza wanjye, kuko yibutse umuja we utavugwaga. Rwose kuvuba amasekuruza yose azanyita umuhire. Ushobora byose yankoreye ibitangaza, izina rye ni ritagatifu. Impuhwe ze zisesekarizwa mutinya wo mu bihe byose. Yagaragaje ububasha bw'amaboko ye, atatanya abantu birata. Yahananduye abakomeye abakura ku ntebe zabo, maze akuza bintamenyekana. Abashonje yababwirije ibintu, abakunga basezera amaramasa. Yagobotse Isiraheli umugaragu we, bityo yibuka impuhwe ze, nk'uko yari yarabibwiye abakurambere bacu, abigirira Aburahamu n'urubyaro rwe iteka. Mariya yamaranye na Elizabeth nk'amezi 3 abona gutaha. Iyo ni Ivanjili ntagatifu. Turakuramutsa Bikira Mariya nyina w'Imana, ngo hore tuvuganira kuri Yesu umwana wa buri munsi. Bana ba Bikira Mariya, nimuhumure. Bikira Mariya tuvuganira buri munsi. Uyu munsi ku itariki ya 30 Gicurasi turahimbaza Bikira Mariya ajya gusura Elizabeth Mutagatifu. Dufashijwe n'amasomo y'uyu munsi, turazirikana ku ngingo igira iti, ibyishimo byo gushyira Kristo abandi, la joie de porter le Christ aux autres. Umunyarwanda ati, ifu nibagara ubushuti n'akarenge. Bavandimwe, kimwe mu biranga abakundana no kwandikirana utubaro tw'urukundo no gusurana. Ushobora kumuhamagara, ubuhaje n'ikoranabuhanga iterambere telefone, by'akarusho iyo umwegereye n'amaguru k'akarenge, kumusanga, kumwegera. Ikote materiel. Bavandimwe, Imana iradukunda. Ni koko Imana irankunda. Ikinyereka ko inkunda
iransura nkagira ibyishimo, bya byishimo by'abakundana iyo babonanye. Bikira Mariya aragukunda, arankunda, n'ikimenyimenyi aragusura, nanjye aransura. Cyakora wasanga utabibona, ariko nta nubwo ari ngombwa kubibona. Bikira Mariya aradusura. Visitation. Mu isomo rya mbere Pawulo Mutagatifu ari kutubwira uburyo urukundo rujya mu bikorwa, la mise en pratique de l'amour. Twakira abandi neza, cyane cyane abashyitsi, abaza batugana nabo dusura. Pawulo yagize ati, bavandimwe, urukundo rwanyu ruzira uburyarya, mukundane urukundo rwa kivandimwe, mushyire mbere icyahesha buri wese icyubahiro, muharanire gufata neza abashyitsi. Amen. Pawulo Mutagatifu, urakoze. Iri somo neza rihuye n'urukundo rwa Bikira Mariya, ujyana urukundo kwa Elizabeti, uko Bikira Mariya ashyira mu bikorwa urukundo Pawulo Mutagatifu amaze kuvuga. Ese ngewe iyo ngiye gusura abandi, wasanga mba ndi kugenzwa n'amagambo, twa tugambo two gusenya, guteranya abandi, bityo abona soye ngasiga mbateranyije, mbasandaje, abansanze nkabasandaza, aho kubasanganira mbasusurutsa baseka. Ibaze nanjye nibaze. Uyu munsi Bikira Mariya ashyira urwo rukundo mu bikorwa, ubwo agiye gusura Elizabeti akamushyira Yezu, ushyira Kristo abandi. Aha turazirikana iyibukiro rya kabiri mu mibukiro yo kwishima. Bikira Mariya gusura Elizabeti Mutagatifu. Dusaba inema yo gukundana, ako kantu Yezu aragakunda. Turabizi Bikira Mariya wari umaze gusama, ahawe amakuru n'umumarayika ko na Elizabeti atwite. Rero Bikira Mariya afata nzira agiye kumusura, kumusanganira, kumususurutsa, kumusangiza ibyiza. Iri sura ririmo ibihe bitatu. Ubwa mbere kubwirwa na marayika, Bikira Mariya kubwirwa na marayika, Mariya yakira ijambo rihindura. Ubwa kabiri kugendana n'umuhate, umwete, kugira ishyaka ry'abana b'Imana, kwihutira gufasha abandi. Icya gatatu kwinjira gusuhuza Elizabeti. Bikira Mariya ageze kwa Elizabeti, aramutse Elizabeti, indamukanyo mu Giheburayi ni shalom, la paix, peace, amahoro. Hari ibitangaza bibiri by'iri sura bibaye. Umwana yisimbizanya ibyishimo mu nda ya Elizabeti, yuzura Roho Mutagatifu. Ariko hari n'ijambo ry'ibyishimo ryakoreshejwe na Bikira Mariya ryo mu Kilatini ryitwa gaudium, la joie, bisobanura ibyishimo by'imbere bitagaragarira inyuma, nubwo byaje gusendera muri Yudeya yose. Rero bavandimwe, kuri umusozi wa Yudeya harabawe, nta gushidikanya hagaragaye ibyishimo mu bantu batandatu: Yosefu na Zakariya, Bikira Mariya na Elizabeti, hanyuma Yesu na Yohani Batista. Ibi byishimo bizasakara ku musozi wose wa Yudeya, natwe bikaba byaratugezeho kubera Imana. Ni koko bavandimwe, umuntu utwaye Yesu atanga ibyishimo, atanga amahoro, avuga neza. Nta jambo ry'umuvumo rimuva mu kanwa cyangwa mu mutima, ijambo rihumuriza ibyishimo n'amahoro. Shalom, la paix. Ni koko bavandimwe, abakristo benshi bavuga ishapure, ariko ntibajya bibuka ngo batinde kuri aya magambo tuvoma mu ivanjiri yayandi dukoresha. By'umwihariko umunsi Elizabeti yagize ati, wahebuje abagore bose umugisha, n'umwana utwite arasingizwa. Amen. Aya ni amagambo Elizabeti yavuze yuzuye ibyishimo, anezerewe. Rero ishapure cyangwa ndakuramutsa Mariya ivuzwe neza itera ibyishimo, atari uguhushura gusa, ahubwo kuzirikana, meditation. Rero bavandimwe, tujye twitonda igihe tuvuga ishapure, tuzirikane twoye guhuragura, twoye guhushura amagambo, twoye guhushura ndakuramutsa Mariya, kuko kuvuga ndakuramutsa Mariya ni ibyishimo. Rero nta uhushura ibyishimo babyeyi, ahubwo ubanza kubibunduguza rwose, ni ukwishimana na Bikira Mariya. Rero kandi burya ibyishimo ntibitandukana n'ukwemera, la joie et la foi birajyana. Ese ngewe nsura abandi ryari? Nsura ababyeyi ryari? Nsura abana ryari? Nsura inshuti, nsura abavandimwe ryari? Wasanga ntegereza igihe cy'ibirori ngo nibyo bizaduhuza, wasanga ndindira invitation, ubutumire bimpuruza ngo nibwo ngiye kwikora nsura undi, nsura inshuti. Ese muvandimwe, hari ushobora kwibwiriza wowe ubwawe ukavuga muri rwa rurimi rw'ubutatu butagatifu, ururimi rw'urukundo, ugafindura igihe gikwiye, ubushishozi, ugasura abandi cya gihe bagukeneye, bari mu kaga, bari mu gahinda, bari mu buhungiro, ibibazo by'umutingito n'ibirunga biri kuruka, icyo gihe ubuka kubasura. Ibaze, nanjye nibaze, igihe gikwiye cyo gusurira abandi. Umunsi umwe umugabo wari ukize cyane, ufite ibintu bya mirenge byinshi nyine, yigeze kurwara, nuko batumaho umuryango we, inshuti n'abavandimwe ko arwaye cyane arembye. Nuko ubimenye wese akavuga ati,
kuriya mugabo se asanzwe akize yaramaramaje pe. Buriya mugemuriye namugemurira iki? Namugemurira icyo abuze. N'abandi bose bagenda bavuga bati ntacyo abuze, ntacyo tumurusha. Ubu se twamushyira icyo adafite? Ko n'ubundi byose tufite ari ujye ubiduha akaduhereza, anafite byinshi. Ubu koko namushyira iki? Nuko inshuti ze, abavandimwe n'abaturanyi bose bagenda basigana bibaza icyo bazamushyira. Hashira igihe kirekire bakiri gusigana ngo byabatera isoni kumugeraho nta kintu bamushyiriye. Umunsi umwe rero uza kugera wa mugabo yitaba Imana. Nuko ku munsi wo gushyingura bose abo mu muryango, inshuti n'abavandimwe barahurura, buri wese na kado nziza, baramukoreshereje isanduku nziza, bamukoreye ibiro by'agatangaza kuri uwo munsi ngo yitahire mu mahoro. Aha, ngiye byateye babyeyi gusura umurambo, aho gusura umurwayi, aho gusura umuzima, aho gusura umukene ubabaye, uri mu gahinda, uri mu byago. Babyeyi, mugenzi wanjye ninde koko? Igisubizo nukeneye ubufasha bwanjye, nukeneye ko mugaragariza urukundo n'impuhwe, nukeneye ubutabazi bwanjye buri munsi. Nshuti babyeyi bavandimwe, nitutitonda iyi ndwara igiye gutumara turi benshi, kudasura abantu bakiri bazima, tukabagemurira indabo, gusura umurambo. Babyeyi, iyi ndwara iratumaze. Iyi ndwara babyeyi, iyi ndwara babyeyi. Ese kuki tugombera gutegereza ko umuntu apfa agahwera akavamo umwuka ngo tubone kujya kumwitaho kandi akiri muzima agikeneye ubufasha bwacu? Twarasiganye nka ziriya nshuti twumvise, ntitwamusura. Urwo rukundo rwo kumva mubyeyi, namwe murumva ko rupfuye nyine. Izo kado niyo minsi mikuru babyeyi, ku munsi w'urupfu birababaje. Urukundo rwarakendereye hamwe na hamwe, aho bamwe aho gutabara baza bataba, guhamba, aho bamwe aho guha baza bahamba, aho bamwe aho guhura baza bahuruye, ikigare, ikivunge, bakaza muri za bombori na byacitse. Ese wasanga nanjye ndi mu bataba aho gutabara? Wasanga ndi mu bahurura aho guhura n'abandi ngo dusabane? Ndi mu kihe gice koko? Gutabara cyangwa gutaba? Ngatabara ari uko mpurujwe? Kuki ntakwibwiriza nka Bikira Mariya koko ujya gusura Elizabeth? Ese koko babyeyi, Imana ikeneye ibintu materiel twayizanira, twayishyira? Oya, kuko n'ubundi nta kibuze, ntacyo tuyirusha. Ni umukungu tugabira. Ariko icyambere cyabanza ni ukujyana umutima wanjye. Umutima wanjye niyo Imana ikeneye mbere ya byose. Cyakora haboneka na geste nziza materiel, nabyo bikarushaho kuba byiza. Rero geste materiel ibonwa n'amaso y'urukundo. Iyo umuvandimwe wawe cyangwa ari mu bibazo, aho niho tugomba kumusura, tukamugaragariza urwo rukundo, tukamushyira urukundo, tukamuhumuriza, tukamufata mu mugongo, kishimana nawe niba ari ibyishimo. Tumve ko atari ibiryo gusa akeneye, ingemu materiel ifatika cyangwa n'ibindi byose byamufasha inyuma, ahubwo mbere na mbere akeneye impumuro y'abazima. Ni Elizabeth unaniwe, utwite, ukeneye Bikira Mariya ngo amufashe ku turimo two mu rugo, amutabare. Ese wasanga nanjye ndindira ko umuvandimwe ava mu mwuka ngo mbone kumukunda, ngo mbone kumutabara, nkamutabarira kumva babyeyi muri serikeyi. Ya ndwara yo gusura umurambo igiye gutuzahaza abatuye isi. Gukunda umurambo babyeyi, kuri iyo foto irabishye. Bikira Mariya rero ni tabernakoro, niwe watwaye Yezu bwa mbere kandi amushyira abandi. Gufungura, ugafungura, ariko ugafungurira n'abandi. Umukristo wahimbaje neza misa, akumva ijambo ry'Imana, agatora n'igitambo cy'Ukaristiya, agahabwa Yezu, nawe agira uruhare mu gutwara Yezu. Être un Christophore, kuba ba Christophe, porter le Christ. Rero natwe abakristo dutwara Kristo iyo tumaze guhazwa, iyo tumaze guhura na Yezu Kristo, hanyuma tugakora ubutumwa tumushyira abandi, gusangira n'abandi ibyishimo Yezu yaduhaye. Hari ubwoko bubiri bw'uruzinduko rwa Bikira Mariya, visite officielle et visite secret. Hari ku mugaragaro, ariko hari n'uburyo butagaragarira bose, uburyo bw'ibanga cyangwa ku giti cy'umuntu, visite personnelle. Urwo ruzinduko rero ruri officielle, public, rugaragarira bose, cyane cyane urwabaye officielle kurenza izindi, rwabaye mu mateka y'isi yose, ruranditse no muri Bibiliya. Bikira Mariya ugiye gusura Elizabeth mutagatifu, amushyiriye Yezu. Hari n'izindi visite nyinshi zitanditse muri Bibiliya. Bikira Mariya na n'ubu ajya gusura abatuye isi. Ni muri ya mabonekerwa ko agenda twigaragariza ku migabane y'isi, i Lourdes, i Fatima, i Medjugorje, by'umwihariko ikibeho iwacu mu Rwanda, n'ahandi henshi Bikira Mariya agenda aza tubonekera, atuzaniye urukundo.
cyakora hari n'izindi ngendo nyinshi za visite secret akorera abatuye isi imyihariko, kubera ko nyine ari nyinshi zinaba buri munsi, biranagorana kuzibona, kuzibarura cyangwa kuzandika. Aho ni mu isengesho, mu gitambo cya misa, muri rozari, mu ishapure, aho hose agira uburyo agenda asura buri wese mu ibanga yewe, akajyana n'amabanga bagirana, amabanga y'urukundo. Gusa muvandimwe, kuri ubu buryo bwombi, wabyemera utabyemera, Bikira Mariya akoreshwa n'ububasha bwa nyir'ijuru. Nubwo wowe utamubona, ariko we arakuruzi. Nubwo wowe utamumenya, ariko we arakuzi. Nubwo wamupinga, ariko arakuvuganira. Nubwo ntacyo wamusaba, ariko aragusabira buri munsi. Waba wemera cyangwa utemera, umuyobe, umuhakanyi cyangwa uri umukristo, erega kuko n'ubusanzwe umubyeyi wese wiyubashye kubera za mpuhwe ze za kibyeyi, iyo umwana murakaje akamukora nk'amakosa, umwana agatuka umubyeyi, bamutuma akanga kujyayo, agasuzugura ababyeyi, agatenguha, n'ubundi wa mubyeyi akomeza guca inkoni zamba, akamugaburira, akamwambika, akamugira neza. Izo ni inshingano z'umubyeyi. Rero muvandimwe, kubahinyura Bikira Mariya ukamwihakana, urata igihe. Bikira Mariya yasumije abagore bose umugisha nk'uko twabizirikanye. Twese rero turi abana be. Urimo, nanjye ndimo, umudiva arimo, umuporoso arimo, umuyisilamu arimo, umugatolika arimo, umuyahuda arimo, umugereki arimo, umunyarwanda arimo. Twese abatuye isi turi abana ba Bikira Mariya. Wabishaka utabishaka birakureba, kuko nyine Bikira Mariya atarobanura mu gukunda, ahubwo burya nitwe turobanura. Twarangiza tukabishyira kuri Bikira Mariya, kandi ikibazo giherereye iwacu. Bikira Mariya aratumenya, akatuvuganira. Cyakora hahirwa umuntu ufitanye ibanga na Bikira Mariya. Hahirwa abasaseredoti, hahirwa abihaye Imana, hahirwa bubatse ingo bafitanye ibanga ry'umwihariko na Bikira Mariya, bubakiye kuri Bikira Mariya, ibanga ry'urukundo. Cyakora muvandimwe, nunabura ubutwari bwo kwiyambaza Bikira Mariya no kumuvuga, byibuze ntukabone izo mbaraga zo kumusebya, kumupfobya, kumutuka, kumusuzugura, kumwandagaza. Icyo gihe wazicecekera, kuko n'ubundi Bikira Mariya nawe ibyiza byinshi adukorera abikora bucece, acecetse. Bikira Mariya ntabwo avuga byinshi. Muzarebe no muri Bibiliya ntabwo bamuvugaho byinshi, atari uko bibuze, ahubwo akora byinshi. Avuga bike agakora byinshi. Nguru rwa rukundo dushyira abandi, atari mu magambo gusa, ahubwo mu bikorwa. Bakristo bavandimwe, buri munsi nka Bikira Mariya dutabara abandi aho kubataba kwa shitani ikuzimu mu rwango. Buri munsi nka Bikira Mariya dusura abandi, duhure n'abandi, aho guhurura no kubahururiza muri byacitse, aho duhurira naho mu isengesho, cyane cyane mu isengesho ry'ishapure, turikomereho mu bikorwa by'urukundo. Bikira Mariya mwamikazi w'urukundo, udusabire buri munsi. Shalom. Mwese Imana ibahe imigisha n'amahoro. Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu. Amen. Padiri Masumbuko Ladislas wa Diyoseze ya Cyangugu. Maria nyina w'Imana.